nara cyane yego niko bigenda inka yinjiye mu kigo cy'igisirikari barayifatira ikazajya mu cyamunara iyi ntambara y'aborozi n'abahinzi bo mu karere ka Rubavu mwarayibonye nayibonye twebwe turihingira ibitoki abafite inka bakabitema ngo bagiye kugaburira inka imitumba ya akore ibi bintu nabyo birakabije tujye tuvuga ibintu dusubira ibindi baragorwa uzi ukuntu urutoki ruvuna kugira ngo ruzakure uribaza aba borozi bafite ubuhe budahangarwa ku buryo bashobora kwadukira ibihingwa by'umuturage runaka ubundi bakabashakiye igisubizo bafunze bose cyane bose nyine ndavuga borozi nyine bahari muri ibi bintu kuko nimba umuntu ahenze sina ukuntu zitinda gukura noneho wowe inka yawe ikayura ke tuvuga atari ko jihad afite uruto ukagenda ugatyaza umupanga ukagenda ugatema nk'isine enye ukajya kugaburira inka zawe uzi ribu yakadufashije bano bantu mbere y'ibyo inka bazifungire mu kiraro ba nyiri inka babambika amapingu ibi bintu babisobanure bari mu nzego z'ubutabera n'ubugome kuko no kwikunda bikabije nuko inka zaba zirenganye ubundi nk'umuntu wafashwe ari mu bikorwa nk'ibi wagiye akajya mu rutoki rw'abandi akarutema bahagashyizeho nk'amabwiriza izo nka ze bakazimwambura bakazihuwa yatemeye urutoki cyangwa se ntibakurikize itegeko ni ukuri kw'imana babahana ntibabahane nka kumwe reba nka kumwe inka za trespassinze zikinjira mu bigo bya gisirikare zifatirwa yego bakazanazigurisha mu cyamunara cyane yego niko bigenda inka yinjiye mu kigo cy'igisirikare barayifatira ikazajya mu cyamunara nta no kwirirwa ubaza nti nka yanjye iyo nka nta nubwo ibihenda uturere tunatanga amatangazo bakavuga ngo inka zafatiwe mu kigo cya gisirikare iki n'iki ngiki zizagurishwa mu cyamunara uyu munsi ibyo ni ibintu biri ofisiye waba uri nyiri inka ukaza ukazigura inka yaba ari iyawe ukaza ukayigura kuko barabibabujije ku rugero rwumvikana cyane rwose aho ngaho runabo bajya gutema urutoki rw'abantu nimba uje gutema urutoki rwanjye bagafasha izo nka zawe kuko utagishoboye kuzorora bakazinyihera njye noneho nka za desida niba urutoki rwanjye nshobora kurugaburira inka zabaye izanjye cyangwa ziterera ubwatsi kuko nibyo guhinga mba mbimenyereye bitihise nibafate bano bantu babafunge ariko se nibaza nibombora ibombora aho ivi ikajya bakanabaye babataye muri yombi mamoyimana kuko kumva ngo abahinzi n'aborozi ntibari gutese ntabwo byumvikana cyane reka rero umba kubita hano inyanza urukiko rwiyambaje ribu ngo isobanure iby'abantu baguye mu musarane abasebo noneho bari bagiye gukora yigeze urukiko rero kubera inyanza urukiko rw'ibanze rwa busasamana mu karere ka nyanza rwifuje ko ribu yagira icyo ivuga ku rupfu rw'abantu babiri baguye mu cyobo cy'umusarani nyuma y'aho abarega bavuga ko ribu yageze aho ibyo byabereye ngaboho cyobo baba bakuragamo ngo byari ibyo by'uwitwa Sezikeye Desire ibyobo by'imisarani hanyuma ngo ntabwo barimo bararegera imishahara yabo ahubwo ngo barimo baraburana indishyi zituruka ku byago byatewe n'imyobo ngo n'ibi byobo by'imisarane iyo myobo se yari y'abantu yari iy'umuntu witwa Sezikeye Desire iyo we yayicukuye ari tuwarete imyobo ya tuwarete tuwarete zari ziri hose ntarise niba yarabahaye akazi bagapfiramo biryozwe kandi ntabwo bibaho kuko tuwarete ntizicukura zicukurwa n'abantu ariko biriya bintu byari bisanzwe biramye byari bisanzwe bihari none se bajyagamo gukora iki ndakurahiye ribu nayo yaragowe ubu iperereza irafata iki bimereye nka ya nkuru nabonye ati abo bantu bahawe akazi ko kuvidura ibyo byobo by'imisarani aho kuvidura bajyamo ngo kandi hari n'inyandiko y'inzego z'ibanze ibyemeza ko bari bahawe akazi hato rumva byarangiye
nimbi baguye mu kazi ariko nawabataye ubutwa habumuremyi avuga ko ngibyo byobo by'imisarani byari bipfundikiye rwose ngo kobanya kwigendera bataguyemo kubwa impanuka ngo bari babifunguye bijyanamo kandi ibyo byobo byari bitaruzura kuko n'ubu bigikoreshwa yewe urumva rero bari bari mu kazi baguye mu kazi urumva nti haguye mu bitwa Mayiratsi yari w'imyaka 2026 na Tuyizere Savie umwaka wa 2021 ngo nibwo baguyemo imyaka itatu ishize bagwa mu cyobo cy'umusarani cyari ahazwi nko kuri 40 umudugudu wa Kigarama mu kagari ka Nyanza mu murenge wa Busasamana oya nibagende Imana ibahere uko ridashira reka tutegereze uwitwa Ikingene Jacqueline ngo ni nyina wa nyakwigendera Mariya uhagarariwe na Maitre Celestin harimo n'umukobwa ngararega asaba indishyi zarenga miliyoni 19 arazakandeza arazakagira ibyo n'ibyo boyatanze akazi barandikirana undakazarakeme icyo baragifungura mbega ubwabo ni nka wa mwana wagiye gukuramo batiri muri rwora gahera niwe wirwamagana agahera ngaho mbwira nkuriya iyagwamo ubu umuntu wamuhaye akazi niwe wari kubigenderamo yego urukiko rukeneye ko ribitanga umucyo kuri iki kintu nibagende bazana inyandiko mvuko y'ibyo bakoranye amasezerano nibarangiza bazana n'ibyo baraza kuvuga iki kunimba abo bantu bari bategereje ko bazanira yamanuwe n'uyu nuko ubuza bakavuga ati nibyo twarahageze dusanga hari inyandiko yakozwe n'inzego z'ibanze ivuga ko abantu bagiyemo bemera amafaranga ya naye naye birumvikana umuntu wabuze umuntu wababaye rimwe na rimwe ugasanga nyine nk'uko yanaguye mu kazi wenda niwe wa providingiraga umuryango agatangira kureba ko wenda mu kazi kari 5,000 yakuramo indishyi ya miliyoni 19 are ariko nawe mbwira umuntu ucukura toilette wacukuraga toilette wenda hembwaga icyatanu ku imetero cyangwa bitanu ubwo aho noneho yari yatse n'akazi ko kuvidura kuko bari banabazi no kubona ingaruka zibamo barasinya ese ubundi kuki batazanye za modoka miliyoni 19 kuki batazanye za modoka ziriya modoka ari kumenya zikora i Kigali gusa n'abifite mu ntara ntabwo nabuze nabonye batanahenda cyane aha rero aba natwe rero imbeba ngo yakunze akaryoshye uri kumva aba bantu bajya kuvidura amatoilette bakabiretse kuko harimo risk nyinshi hari imyuga abantu bakora uretse no gucukura toilette hari n'abiyemeza bakajya mu birombe noneho banafunze ab'ibirombe abizi ko bifunze ab'ibirombe bo narababwiye ntuzajya upfa mujye mumureka agende ibaze umuntu arabizi ko ikirombe bagifunze kubera kitujuje ubuziranenge kitujuje ibisabwa ukiyenge ugahengera n'injoro bwije ukitwikira ijoro uvuga ati reka njye mu gucukura ubundi uriya si ntabwo ajya kure n'uwishyize mu mugozi hari ibintu bita amabura akinda umuntu nyine akabona yarazengereye akabura ukundi kuntu abigenza kavuga ati reka mpfe kujyamo hariya njye gushaka umuntu yaturetse no kuzengera hari igihe umuntu yiyica uhugiye mu kirombe bahagaritse bafunze ubizi ni burene wenda n'uko no hari naho bashyira imigozi kuko duhita tujya kurenganya wa wundi ushinzwe icyo kirombe ko atababwiye cyangwa areba aho kigeze ariko wowe witwikiriye ijoro yaho barashyize baranditse ati abantu bajya bavuga ngo harafunze ahantu bajya bavuga ngo ahantu ntihemerewe ko haroba warangiza ukitwikira ijoro n'indobani ukijugunya ka kagozi bakita gutya n'indobani ukijugunya indobani ukabura uruhamye cyangwa igikoko kiraje kiragusamye ugatangira ugasama aho ngaho nyine uba wiye